ushobora kumukunda amakuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime akadomo rwa Bezda wa Gasogi United Kensi mbanije n'ikipe ya BSMP ikipe ikurusha imyaka 88 bivuze iki kuri Kensi na Gasogi United Ben na mbere kamwe felicitation ku ikipe ya rya kabiri kuko mwabanye ko ari yabanje gukina BSMP ikipe yabo ya mbere yabanjemo twitsinda igitego ndetse tuyirata n'ikindi ikipe yacu ya kabiri nayo ijyamo bari batarinja neza mu mukino kora bize bakinye makejo baza kubona amahirwe DSMP tsinda igitego ariko nshaka kwabwira ko DSMP twakinaga n'ikipe irimo abakinnyi batandatu ba equipe nationale ya Congo irimo abakinnyi 8 babanza mu kipe ya bihugu Cote d'Ivoire Benin n'ahandi none tukongeho na attack ya mbere muri Congo mu mikino irimo gutsinda ibitego 22 ibyo nabyo muze kubireba nikerekanye yuko bose bajye bavuga bati nubwa mbere tubonye ikipe ifite defense ikomeye nibyo bari abapeza bavuga kuva twatangira mikino nta gitego kimwe turatsinda baravuga bati nta nibyo muzanatsinda kuko ikipe yacu niyo ya mbere muri Congo imbere ya Tupisa Mazembe n'izindi zose zahari ibi rero byerekanye iki byerekanye uko ikipe ya Gasogi ni ikipe ikomeye cyane rwose nshimye discipline n'uburyo abakinnyi banjye bumva ku nsinye z'umutoza nshimiye ibisubizo turimo kuyatubona muri attack kuko niba mubonye uburyo birimo kugenda ndatekereza yuko ni isomo ryiza n'ubutumwa bwiza ku ikipe ya Mukura tukora ibintu ku mpamvu ibi byari kugira ngo twereke Mukura ikipe yasabye amakipe yose yo mu Rwanda match amikari zose ziranga kubera gutinya gutsinda ibitego byinshi ngo bataza gusebera muri shampiyona nge ndavuga nubwo nakinnye ejo nta kibazo ufite nimuze dukine ngiye gusaba byemeye nabyemeje usanga pari sayine z'ijo ndavuga nta mpamvu ibi byaba ari ibintu bitari umuco mwiza ko nayo nzakenera kujya muri mu mikino yabo nzakenera wenda kubasaba ushobora kuzajya gukina muri Congo Brazza nkakorayo nkakorera yo lokali bose banyima make ndavuga ni muze ariko wabonye ko yari make y'ingufu bakinanaga n'imbaraga bubwa bumvaga ko ari igisebo nibatsindwa bazabivuga gute bakina nk'abiyahura ariko na football ni football birangiye kuriya mbere ko champion itangira wenda hari abafana cyangwa amakipe yagiye gutera ubwoba ko aje kugusebya muri champion amaze gusoma ikinine champion wisanze gute no champion irakomeye kandi ntabwo turi hano kugira ngo duterwe ubwoba turi hano ahubwo kugira ngo dukore ibyo tugomba gukora turi hano kugira ngo twereke abantu ko amazina atari yakina ayo mazina asigara hanze mu kibuga hajyamo abakinnyi icyo rero abantu bagomba kubyumva turimo turakiriya generation y'abakinnyi bashya ubonye nkuriya mwana maka kuri kabiri uzi kuri yafashe ari umwe mu bakinnyi bagomba kujya muri rire umunya Cote d'Ivoire uri ari mu ikipe yabo arahamagara mu ikipe nationale ya Cote d'Ivoire ariko yafunzwe n'uriya mwana wabonye aba banyanizira barimo hano barimo batagangara iyi ni ikipe turi mu kwereka ahubwo icyo mvuga igihe kirageze kugira ngo abakinnyi batangire bakore bave mu mazina bakore ko football ni ugukora nujye kuririmba uti narakinnye nitwa kanaka nakoze amateka amateka yawe ntacyo avuze ikibivuga ni preza niba ushaka kubaka fitire rero fitire iri muri abakinnyi bacu bato bagifite ubushake aba bana nababwiye ko ari abakandida muri cyane nibakine hasigaye namwe abanyamakuru murabibona mugende mubwira abantu ubusa uyu munsi wambwira ko abadefanseri beza wahamagara gute ikipe nationale ugashaka abadefanseri nk'aba bagina bakaneza no tuvugisha ukuri mureko gufana no kuvuga ngo wenda ngo kanaka ngo yakinye muri ibyo ntacyo bivuze turashaka discipline no kumva mbere na mbere no kurespect ibi rero n'ubutumwa bukomeye turimo kubaha ese ubu kuba utarinjizwa igitego nta nicyo nteganya kwinjizwa wenda ikipe igize amahirwe gufungura izamu rya Gasogi nabwo bigoranye ni DSMP ifite ibitego 22 wabo mu mikino ine icyo nashaka kuvuga nibyo ni defense nziza abasore bagibona ko hari urwego bamaze kugeraho ariko mu Rwanda amaze igihe hari ikibazo cy'abataka wowe ubona abataka ushobora kuba hari icyo wazunganira ku bijyanye no mu gihugu muri rusange ikibazo cy'abataka muri iki gihe football modern ndashaka mara abantu wari wese yagutsinda icyangombwa ni system ntabwo ari individual ntabwo ari umuntu ku giti cye nacyo kibazo abakinnyi bacu bafite niyo mpamvu numva abantu bese binuba ngo ntidutsinde ibitego kubera ibi n'ibi ni ukugira discipline kuki umutoza ashaka ukarespekta ubundi ikipe yose wari wese yagutsinda ubu icyo turimo dukora nyirizina kuko iyo wubaka ikipe ugomba guhera kuri defense irinde gutsindwa ibitego mediane itanga umupira ubundi ukore kuri attack ndashaka ko abantu benshi icyo nababwira niba mushaka kubona attack muzayibona kuri match ya Kiyovu kuko nibwo tuzatutangiye shampiyona
ndumva izabera hano mu gatatu gitaha tuzabyapurika kuri mukura makuru abagereho tubikore noneho mu buryo buri experimental and action oriented kuri kiyo tuzaba donesesa murakoze namwe kandi gasogira bakunda cyane cyane abanyamakuru ko muri abantu babagamba kimwe sinzi ikipe ya DSMP ikipe imaze imyaka 83 irarusha gasogira n'umunani ni igitego wakiriye gute approach ya game kuri yarimeze gute umukino mu by'ukuri wari mwiza bari kuduha ishusho ya match na mukura turi gutegura match yari nziza iduhaye imyitozo myiza ndakeka bizagenda neza match turi gutegura iradufashije cyane nka rutahizamu waje muri gasogi ufite izina umuntu wakiri mu kipe y'igihugu iki gitego utsinze wenda urabona kibazo cyo gufasha kuba wabona umwanya ubanza kuko mu mikino ishize ntabwo wigeze ubona amahirwe niko bimeze iki gitego byo kibamba gutuma nisanga muri groupe nk'abandi waje hano uje mu mukinnyi uje gukora backup kuko muri Etincelle twabonaga bitari kugenda neza ni umwanzuro we wafashe cyangwa ni Etincelle yavuze ati ibyo twasangiye ni ibyo birarangiye nashakaga ikipe hafi hano i Kigali nyine ndayibona Etincelle twari twarangizanyije tuza muri gasoki tujye wisanze gute gasogi irasanze ari ikipe nziza mu by'ukuri yo kwigaragariza hanyuma gukina uhanganye na Tidiya ko neko ne bivuze iki kwebo gukora cyane nkareba ko nafata uriya mwanya urabona hari icyizere cy'uko hari byose birashoboka cya mbere ni icyizere cy'umutoza toute l'équipe GIA l'équipe Adirte du Congo votre réaction sur le match on est très satisfait parce que en face on a quand même une équipe qui est en Coupe d'Afrique et pour le moment c'est l'une des meilleures attaques au niveau du championnat de la RDC. Ils ont plus de 20 buts en moins de 10 matchs joués, donc ils ont un très bon ratio offensif. Ce qui m'a fait plaisir, c'est parce que les joueurs ont respecté la consigne tactique qui leur a été donnée. DCMP est une équipe qui aime beaucoup prendre la profondeur. Et alors on a gardé notre bloc moyen et par moments très bas pour les empêcher de trouver les espaces derrière le dos de la défense. Et on a été sérieux et malheureusement vers la fin on a été fatigué. Et c'est ce qui a fait qu'on a pris ce but parce qu'on avait beaucoup reculé. Dans la première mi-temps, vous avez utilisé les joueurs qui n'ont pas de chance d'être dans les premiers 11 de l'équipe. Comment vous avez constaté votre joueur? Je suis très satisfait. Ça montre que toute l'équipe travaille bien. Parce qu'en réalité, l'équipe qui a commencé en face chez Daring, c'est ça la première équipe. C'est ça les titulaires de DCMP. Et ils ont joué contre ceux qui n'ont pas encore suffisamment de temps de jeu chez nous. Donc ça montre que la philosophie est respectée par tout le monde. Pas seulement par les titulaires, mais aussi par ceux qui ne jouent pas. Donc de ce point de vue-là, je suis très satisfait. Et je pense que si on continue comme ça, on pourra faire un très bon championnat. Merci. Merci. Wabonye ko bakoresheje abakinnyi ejo abaruhukije mugihe bakinnyi mitambi cye yabo akora abantu bamaze imisi badakina kugira ngo nabo bashake imati fitness abantu bakuzi bazi kuri umukasiri cyangwa se umukinnyi ukina imbere y'abadefenseri umunsi twakubonye ukina muri axe centrale ni mu mwanya n'umuntu usanzwe ukina bimeze gute mu mwanya ngeze kugukina muri centre de formation ariko nyine coach yaraje abikora nyine ndi pose hagati avuga nshuze muri axe centrale namufasha kubera ukuntu nyanya n'organize abandi bivuze ko ari umuntu washinye muri centre de formation tunyuriremo wenda mu urugendo rwawe rwa football vuge natangiriye ahanza gutya kugeza ubu ngubu uri muri gasoro iyo natangiye muri centre de formation yo muri cycle sportif de Kigali kandi bitaga kwa Tony nashinye mu myaka igera ku itandatu kuko kuva liga primaire mu wa gatanu ntwari mu ryari neza tugende tubara turagenda dukuramo nyinamo navuye muri centre de formation ndangije secondaire ngiye muri junior twanjyana muri junior atari kuko yanigaga mente na mvuyeyo mwene sikora mbya ngiye gukora yo mu mwana ushaka kuzamura mura yo muzungu aje ahita nzamura muri retour inyanza oya kiri i Kigali mbere yo kuba inyanza igiye inyanza nanze kujya inyanza kuko nigaga muri kaminuza mu Kigali nyine ntajya muri Kiyovu Kiyovu nyina sezi imwe nza kugira amachance ndavunika ati muri pre-season yindi mwaka
ntabwo ikibazo cyo kwitwa bihagarika nyine bizari giboneka nibabukurikirana nyine bahita bamagarika marasezo yose nari gukina aho nyiriye kujya mu magare nyamusezo ebyiri nyamagare kujya muri sport naho kina suzu ingahe ebyiri mba muri sport nza hano muri gasogi hanyuma abantu iyo babonye izina mudeyi byabaye nka brand bahita bavuga wenda mu bushobora kuri mukuru cyangwa uri umuntu nawe mudeyi ngwituzi ukina muri sunrise tubwire isano mufitanye hagati yawe na Mudeyi Suleiman ni umuvandimwe wanjye turavukana kwa data arambishyira muvukana mu nde imwe kwa data Mudeyi nyuma y'igihe kinini uri muri shampiyona y'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda uri mu ikipe ya Gasogi ubu ngubu urabona urwego rwawe ruri hehe bamwe bari bazi ko wazimiye ushobora kuba uri mu minsi ya nyuma y'umupira w'amaguru wowe urumva uhagaze ntabwo umupira wanjye ahubwo ahantu ngengeze nibwo ngeze noneho mu gihe cyo gukina umupira kuko nimba umaze gukina seze esheshatu umaze nibwo umaze kumenya experience umaze kugira experience yatuma ahantu hose ngiye kuri nibwo bose nakinaho kuko amakosa amenshi abira mu kibuga narayakoze ubu nize byinshi imaze kugera ku rwego ruri hejuru urabona Gasogi mu gihe uyimazemo n'uburyo ureba shampiyona ari iri mu ma ekipa ashobora kuza mu myanya ya mbere cyane rwose noneho urizeze iki abazimudeyi kuko muri mediane ntabwo bizoroha urebye abakinnyi barimo n'abakinnyi benshi uraza gukora iki kugira ngo umeneremo ubone umwanya ubanza nta kindi kuko nzi ko barimo abakinnyi beza bakinamo icyo bisaba gusa ni hard work ni ugukora ikibuga kizakivugira urakoze cyane